gipangu ahumba umukobwa araza arambwira ati ariko ziko Big Boss yapfuye n'abatakashaye ngazi rapfa ko apfa bagabo iyo umuntu ari kujya uyatabaye ntabwo bavuga ko ahantu habaye kure icyangombwa nuko ugenda ukahagera kandi ukahagera amahoro rero ntihari kure cyane hari bugufi a Big Boss buri yari umunyarwenya mwiza yari umuntu utera blague yari umuntu iyo yageraga kuri tele aho twakiniraga muri filime yakundaga kuza iyo namubwiraga kuza gukina yabanzaga kumbaza ngo nizere ko harimo uri bumpuze n'abakobwa muri scene nyamubwirana n'abakobwa barahanira umunsi urakina na Rose cyangwa urakina na Keza agahita avuga ati ahubwo reka nambare vuba vuba yaba cyicara gutya akashimishwa no kubona abakobwa bose bazambwira big boss akishima cyane Yes, kwa nimo kurichana Big Town TV, reka tukonje tubasuhuze, mngiriweho, ama kuru ya nyumumeze kute. Ingi ni Big Town TV. Hano tukaba twaje kugisenyi icyatuzanye hano uyu munsi ni inkuru ibabaje cyane twaje guherekeza umuvandimwe inshuti yacu Big Boss ngira ngo benshi muramuzi mwamumenye mu bintu bitandukanye nanjye twakoranye ama interview menshi atandukanye agitangiye gushaka kumenyekana n'ibindi byinshi cyane ni byinshi mu byukuri so inyuma y'ibi byose akaba yitabye Imana uyu munsi twaje kumuherekeza hano kugisenyi tukaba turi kumwe n'umuvandimwe wacu hano ku ruhande aramuzi Big Boss babanaga mu buzima bwa buri munsi hano ku Gisenyi nawe reka abanze abasuze abibwire maze tugirane akaganiro kagufi n'izindi gahunda zikomeze murakoze cyane bakurikiranye BigTown TV amazina yanjye nitwa Joe Kubwimana ndi umunyamakuru hano i Rubavu muri Arabia i Rubavu nkaba n'umu YouTuber ku Numa TV show ariyo yatumye Big Boss kano yakoze avuga ngo aho kugira avuge subscribe akavuga subscribe yeah natumye boostinga cyane abantu baramumenya cyane yeah nico twagakoze ndabyibuka kare kano katumye Big Boss amenyekana cyane Big Boss wari umuzi gute kuko mwabanye cyane mu buzima bwa buri munsi no kugisenga Big Boss ndamuzi Big Boss muzi kuva 2009 nibwo namumenye ubwo yaraje muri aka karere ka Rubavu kwakorera ibikorwa bigiye bitandukanye bijyanye n'ubucuruzi ariko imikoranire yanjye na Big Boss yatangiye hafi za 2012 nibwo twahuye tuba inshuti magara tutangira kugenda dukorana diru zigiye zitandukanye 2017 ubwo nari maze umwaka umwe muri Arabia mu itangazamakuru nibwo twaje guhura mubonamo impano y'uburaperi ariko iri mu buryo bwa comedy nifuza ko yajya studio akora indirimbo ya mbere tukajya tuyicuranga hano akora ya kabiri ya gatatu ariko cyane 2018 hagati ya 2018 2019 nibwo abantu batangiye kubona Big Boss kuri YouTube sabaza kumusura ndetse na Ebakti uri kuri Afrimax TV abantu batangira kumumenya nibwo rero nanjye 2020 yaje kungira inama turagana uko yari umuvandimwe wanjye bya hafi ama igitekerezo cyo gutangiza channel yitwa Inuma TV show ariho baje kubonera interview ya mbere twakoranye avuga subscribe arazamuka nibwo Manibu yaje kwifuza ko yamenya Big Boss mu gihe cya lockdown aza hano i Rubavu ari kumwe na Amaji de Brack ndetse na Ndimbati bakorana ibiganiro nyuma nibwo uwitwa VD Frank yaje kumenya Big Boss ko afite impano yo kuba yasetsa abantu araza aramufata mujyana i Kigali mu butumwa bugufi n'ahantu batangiye kumenyera mu ma interviews menshi bakamubona kwa Yago bakamubona kwa kuri Big Town TV no kuyandi macana agiye atandukanye nuko Big Boss yagiye azamuka agira izina riremereye hano mu Rwanda abantu batangira kumukunda nibwo buzima navuga ko Big Boss twe tuziranye ese impano yo gusetsa mwayivumbuye ryari hano impano yo gusetsa yitangiye kera yayitangiye kera kuko ndabyibuka muri iyo myaka nari maze kugaruka ya za 2009 za 2010 2011 2012 yari umukire afite n'amafaranga menshi bitewe na business yakoraga ariko ahantu yabagari
rwari urwenya gusa rwari urwenya abantu babaga baseka we ni no stress yahuraga mu bintu by'ibyishimo cyane no mu nzira ubwo mwa mutari muri interview we yakurebaga gahita gusetsa ubuzima bugakomeza. Okay, reka tugaruke gatoya kuri music. Big Boss yagerageje kurekodinga indirimbo zitandukanye, yakoraga music, yakundaga music. Kuri music ibyo bimeze gute? Yakoze indirimbo nyinshi, ara ka video ka trendinze cyane, recording indirimbo yitwa Perereza. Iriya ndaye nibwo abantu batangiye no kumubona, yarayirecordinze tukayikina hano minsi yose yakora jigijigi, ariko ni indirimbo nyinshi cyane yagiye akora. Nubwo zitakinwaga cyane ku maradio kuko we ntago yabyifuzaga ubwo ikintu yabaga afite inyota no kugira ngo abantu bamumenye bamenye impano ye ko ari umukomedi uririmba ariko akavangamo na komedi kugira ngo akomeze kugenda ashimisha abatari bake. Big Boss yitabye Imana gute ryari sanga bibi yabere Big Boss urupfu rwe rwabaye mu ijoro ryo kuwa gatandatu rishyira ku cyumweru. Amakuru nabashe kumenya ubwo yaravuye mu mujyi wa Kigali aza mu karere ka Rubavu yageze ahitwa Byangabo ari naho afite urugo rwa kabiri nibwo Big Boss uburwayi bwaje kumufata ari kumwe n'umwana we mukuru w'imyaka 17 umwana we mukuru amujyana kwa mama we ariko ntago yakundaga kuba ariyo kuko yabaga kuri uru rugo rwa kabiri turi ari naho agiye kubasezererwaho ubwa nyuma araremba baramufata bamujyana mu rugo rwe hageze umutima tangira gutera gacye ko yagiraga yararwaye umuvuduko wa maraso ndetse n'umutima hari gihe rero twabaga turi kumwe bikamufata ukabona ubuzima burahagaze ariko nyuma y'isaha imwe akagaruka kongera kutuganiriza ubwo ro Big Boss nuko byagenze abararembye hari kwa gatandatu hafi saa 8 z'ijoro bagira ngo nibisanzwe saa 9 bamukoze umva umutima urahagaze bashakisha ikintu bamujyana kwa muganga ariko imodoka iza kubura urabona bitewe n'ibirobye kubona imodoka urumva ni imodoka iri privé turayishaka irabura nibwo rero yakomeje kuhura n'ikibazo mu gihe tukiri gushakisha imodoka umutima uratoga ariko nitwaza kubyemera bitewe n'ubwo burwayi yarasanganywe ku cyumweru mu masaha ya saa 3 nibwo twagerageje gushakisha imodoka kugira ngo tumuzane ku bitaro barebe kuko niba umutima watoze tumuzana ku bitaro bya Gisenyi nibwo muganga yamusuzumye dokteri asanga yashizemo umwuka no kurupfu rwa Big Boss rwagenze ariko mbere yuko apfa no minsi ishize yaravuye mu bitaro bya Gisenyi ariko muganga agerageza kumwitaho ubuzima bugenda bugaruka. Ese ubusanzwe Big Boss yarasanze arwaye byatangiye kurwara ryari byabimeze gute yarwaye Big Boss uburwayi yarabumaranye igihe uburwayi bw'umutima muvuduko w'amaraso ariko nyine kuko ari wa muntu washakaga ubuzima bworoshye ubuzima butarimo stress kwibanira n'abantu no gusetsa kabijyana gake kuko n'ubushize yigeze yitura hasi turi kumwe tugerageje kumujyana kwa muganga ahubwo twamugejeje kwa muganga ahubwo arimo kudusetsa ati rwose ngiye murangyana mu nsubize yo kuko isaha ku isaha nshobora kuzapfa nuko ubuzima yarabaye indwara yarayimaranye igihe. Ese Big Boss yasize abana Big Boss asize abagore babiri nabigarutseho n'abana batanu ku mugore w'umukuru bafitanye abana babiri umwana w'umukuru umunga afite imyaka 17 umugore wa kabiri bafitanye abana batatu. Okay, murakoze cyane. Yego, murakoze cyane. Turacyari ku Gisenyi gahunda tuzanye hano ngira ngo maze kwibasobanurira twaje guherekeza inshuti yacu Big Boss hano ku Gisenyi akaba yitahiye yitabye Imana. So mu kumuherekeza twahuye n'abantu benshi batandukanye bafashe urugendo kuva I Kigali baraza hano ni igikorwa cyiza cyane bamwe muri aba ngabo dufite mu sister channel reka banze twibwire nitwa Keza Erika. Yes, Keza Makuru. Meza. Big Boss nawe wavuye Kigali waje Kigali wavuye Kigali waje I Rubavu kumuherekeza wari umuzi gute muzi nari muzi neza ari inshuti yanjye kubera ibiparo byiwe. Umaze imyaka ingahe uzi Big Boss? Namumenye mu 2019. Yego. Okay, nicyo watubwira kuri Big Boss mu buzima bwe bwiza ukuntu mwabanye ukuntu mwamenyanye? Big Boss twamenyaniye tamtamu turamenyana asabana duhana nimero ubundi twaganiraga ku mastati yambwira ati ushafite agataye keza mbega yaganiraga cyane asabana ambwira amaproje uburyo azanshiramo nkakina amafilme uko
ukumva nyine ni umuntu utajya ucika intege uhorana ama projet buri munsi je muziho umuntu ugira morale pe inkuru y'urupfu rwa Big Boss yakugeze uryari wari uri hehe wayakiriye gute inkuru nayimenye ejo nayibonye kuri yago kuri stati ya yago ya WhatsApp nibonye numva bira nago mbyumva neza nuko nese impamagara Brian arambiye ati koko yapfuye arambiye ati bakti azagenda nawe muzajyane gushinkura nuko byagenze inshuti umuryango n'abandi bose ba Big Boss urababwira iki nuko yihangana turabasengera tuzashira hamwe tuzagaruka tubasure nago birangiye hano ko yari inshuti yacu muvandimwe Hano tukaba turi kumwe na mbatangira ngo muramuzi nawe mu bikorwa byinshi bitandukanye n'aka kazi ka media akarimo igice kinini cyane nawe yafashe urugendo kuva I Kigali kugera hano ku Gisenyi urugendo rwari rumeze gute urugendo rwari rero ariko ntago rwabaye rero bitewe n'igikorwa cyanzanye igikorwa cyo guherekeza mu shuti wacu none hakaba n'umuntu duhuriye mu mwuga umwe donc urugendo ntago rubaru rero urugendo rubaru gufi cyane ahubwo none urugendo rusigaye n'urwo kwire kumenya ngo nyinyo kagiye udusigaranye nande nirwo rugendo rurerure inkuru ya Big Boss yakugeze uryari sangapi wari uri hehe wayakiriye gute actually jewe telefone yanjye ya WhatsApp yavuyeho ku musibejo ivuyeho ubwo ntago nene inigize incagenga nirirwaho ngaho mu gipango ahumba mukobwa araza arambwira ati ariko ziko Big Boss yapfuye n'abataka shaye inga zirapfa ko apfa abagabo navuga ati kuko ibintu byacu dukora bya komedi tubyita ubwa twitana imbwa nyiri kumwe bisanzwe numva ni ibisanzwe namwihorera arakomeza aragenda nyuma aragaruka arabimbwira bwa kabiri mbona babishyizeho mbonye babishyizeho n'abato usiko wa muntu koko yapfuye njye narayinza nze nje nimugoroba nabimenye neza natembeje neza ariko iri kwita saa 10 na 50 oya twe dukore ngewe ntari sinjye nyabwo gufata imodoka nkifite ya indi ya filime yitwisere n'ingize gukora kera twize kugera na projet yuko agomba kuza gukina mu iserere ubona ko nafite fils tugiye fils arabyiki ya kibonke ari munini no nkagira sarwa na ari munini none akambwira ngazaza abe papa wa fils muri ya filime abe papa wa bya fils nyuma yuko dupanze nyine projet yuko tugomba gukorana na Big Boss muri filime yacu yitwisere ntibyakunda biza kwanga bitewe nuko yarahageze aje asubirayo yadakoze nyine uko bigenda gutyo tukomeza kuba inshuti bisanzwe gusa nyuma yuko nanone yitabye Imana nza kumenya ko naje kubimenya ejo saa 10 nibwo namenye ko yitabye Imana n'igice saa 11 mpita manuka direct nitangiye nyabwo kujya mu byanga byakunda mbe ndi hano ko bari bavuze ko gushyingura ari saa 5 byibuze nanjye mpaboneke ikindi nanone nakongera bactine mu minsi ishize nagize ibyago ariko rero n'abantu ba mbere kinama nabonye kinini nuko abantu ni umutungo munini wangu abantu ni ikintu kinini gikaze cyane sa abantu bangezeho batanzi ukumva umuntu aragufashije w'imurenge umuntu aragufashije w'i Burundi nagufashije batanakuzi batigize bana bafata n'umwanya wo kureba n'ibintu byawe so mbona rero urwo rukundo bakreye muri njyewe nanone risanzwe na rufite ariko rutaractive n'ubu bararwactivatinze ubu ngubu none turi gukora mu buryo bw'ubwanya bwo mbona ukuntu mpiye inzu irashya byose ibintu byo bise birashya birarangira so karambaye ikabutura n'isengere bukiye bwaho ntangira kongera gusurvivinga n'ubu ndahagaze kandi magazine so ibyo ngibyo nabyo bimpa izindi ngufu z'uko umuvandimwe ntabwo yagira ikibazo nk'iki ngiki ngo nicare ndyame haranoza ngomba kuba mpari byanga byakunda ngomba kubahagarara ku mbaraga zanjye nkeya ngomba kwamara kuko hari n'abandi bahagaze mu byanjye hari n'abandi bazahagara mu by'abandi gutyo tu ariko tukagira rwa rukundo rumwe none tukongera na cya kintu cy'abantu bahuriye ku mwuga umwe urumva cyo nabyo ni ikintu gikomeye cyane nakoze cyane inyuma y'urugendo rurerure rwo kuza hano ku Gisenyi guherekeza inshuti yacu
twahuye n'umuvandimwe hano uyu nguyu akaba yitwa Vidi Frank. Vidi Frank ngira ngo niwe muntu wa mbere wamuhaye contract yo kuva kugisenye kaza I Kigali Big Boss kugira ngo aze gukina amafilme n'ibindi byinshi bitandukanye. Urugendo rwari rumeze gute kuva I Kigali kugera ni kugisenye rwari rurerure ariko nta kibazo bitewe nuko iyo umuntu ari kujya uyatabaye ntabwo wavuga ko ahantu habaye kure icyangombwa nuko ugenda ukahagera kandi ukahagera amahoro rero ntihari kure cyane hari bugufi. Reka dutangire nyuma gato ya Big Boss wamumenye gute wamusinyishije gute kuri company yawe mu mwakoranye gute. Big Boss twakoranye neza nta kibazo twagiranye namumenye kubera mwese kwitangazamakuru mwa interview mwamukoreshaga mbona ko afite talent musaba ko twakorana muri projet zanje iriya projet y'ubutumwa bugufi ari nayo yakinagamo ndabimuproposa kandi nawe arabyemera kubera yarabishakaga so bigeze aho ngaho araza aransinyira arinjira ni mu mwaka ushize ngira nko mu kwezi kwa 8 cyangwa kwa 9 so tutangira gukorana nta kibazo na kimwe twigeze tugirana gusa yambereye umukinnyi mwiza. Okay. Nk'umukinnyi mwakoranye kandi abantu benshi bamukundaga byari bimeze gute muri field muri mu gushutinga Big Boss yakundaga gusetsa abantu bigiye cyose byari bimeze gute. A Big Boss buri yari umunyarwenya mwiza yari umuntu utera blague yari umuntu iyo yageraga kuri tele aho twakiniraga muri filme yakundaga kuza iyo namubwiraga kuza gukina yabanzaga kumbaza ngo nizere ko harimo uri bumpuze n'abakobwa muri scene yarangiza agahita seka agakubita igitwenye nkambwirana n'abakobwa barahari uyu munsi urakina na Rose cyangwa urakina na Keza agahita avuga ati ahubwo reka nambare vuba vuba so urumva Big Boss yarazi gutebya yabivugaga bamwe bakagira ngo yenda nibyo ariko yabagatebya akaza yagera kuri tele aka yabakicara gutya akashimishwa no kubona abakobwa bose bazambwira big bass akishima cyane so ibyo ni mu bintu bimwe namubonyeho yakundaga noneho no kuba yarari muri mu muryango ufite abakobwa benshi ibi byari ibintu byiza cyane kuri we yabikundaga kandi ku ruhande rwacu je nababaye kubera hari yagiye tutabikekaga kandi yari umuntu twarafashe nk'umunyamuryango wacu cyangwa se umuvandimwe ntabwo rero nagombaga kwicara I Kigali nk'umuntu wari umuyobozi we nagombaga kuza nkaza nkareba umuryango nkareba abana be nkifatanya nabo n'inshingano zimwe izagiye adasize ku byo nzashobora nkumva nashobora kuzamufasha. Big Boss yo muhuzaga na Yaka byameragaga gute kuko abo bose ni abantu bakunda gushimisha cyane. By the way uvuze gutyo nibuka projet isigaye isigaye muri mbega twashutinze we na Yaka ariko yari itarasohoka kandi itaranarangira nkimara kumva ko yapfuye nahise mbona ko iriya script ipfuye kuko hariho aho yagombaga gukina afata Yaka amujyana kuri ribu kuko aba yaribye yakaba yaramwibye telefone kubera ubunini atabasha kwiruka akamwirukansa Yaka kamusiga noneho urumva aho yayimutwariye akayimuheza bari batarahakina ngo ahite amufata ubu rero icyo twari tugiye gukina mu cyumweru gishize mu gitaha kwari ukugaragara noneho yafashe Yaka akanakicarira akereka ko katamurusha imbaraga so bisigaye nyine mu bitekerezo urumva ntabwo izako ntabwo iyo sign ntizasohoka hari ukundi buriya nzabihindura ariko iyo yahuraga na Yaka yabaga fire reba yaka na Big Boss muriro wakaga ya bamwe barabibonye ku masiko zasohotse episode byabaga ari ibintu byiza binasekeje. Okay. Yeah. Muherukana ryari mwatandukanye gute bwa nyuma muvugana na Big Boss byari bimeze gute? Big Boss twavuganye kuwa gatanu. Kuwa gatanu mu gitondo ari kugaruka inaha ngaha. Ni ukuvuga ngo I Kigali niho yari amaze iminsi. Yarazanye barahunze yarazanye n'umuryango baraje kubera ibi bintu byo birunga bazi I Kigali. Ubwo rero I Kigali aho bari je nari impazi kuko nari ni igikondo ntabageragaho so kuwa gatanu agiye kumanuka
yarambwiye ngo Kigali ndumva yananiye ngo reka nimanukira umuryango umugore ngo reka manuke Miami hano yahitaga Miami ariko buryo nanyize ko yabaga no mu mujyi niko nakekaga ngo nimanukire Miami mu cyumweru gitaha n'inzakina nzagaruka urumva yampamagaye mu gitondo ari nyabugogo ariko nta kibazo afite habe na kimwe so bigeze aho ngaho nibwo Big Boss yambwiye ngo aratashye sinza ahantu hitwa ngo niba ari mu byangabo ubanza muri bino bicara ahantu hitwa mu byangabo haba muri ngo niho muri umunawe yabaga ahageze arahururukira nabana arambwira ngo nzamanuka ku cyumweru so ikintu cyantangaje kuwa gatandatu ninjoro umugore yarampamagaye arambwira ngo ndabona Big Boss yongeye kugira cya kibazo cye cy'umutima atariko sinzi ko turi bubone uko tumugeza kwa muganga bitewe nuko ari ijoro ndabumbaza nti se yanyoye inzoga ko nayinzi ko ibyo bintu bimufata ariko yanyoye inzoga kandi bari barazimubujije so ambwira nta nzoga yanyoye ndamubwira rero mwihangane murebe uko mu mugerageze mu mube hafi noneho turebe urumva hari kwa gatandatu ninjoro bishiriye ku cyumweru nibwo mu gitondo cyo ku cyumweru nibwo nka saa 11 numvise umugore wampamagara ambwira ngo Big Boss yapfuye wari ufite ibitotsi byahise birangira ndumva wari nawe bakti naraguhamagaye mpamagara yago mpamagara Manibu vuba na vuba nshaka kugira ngo mbone ko hari umuntu wagira icyo yamfasha vuba turebe uko umuntu yagera mu hanaho yaba aho yari yashikiye mbore ubutabazi bwa vuba vuba icyo nakoze nuko nagombaga kuba kumenya neza uko byagenza arabinsobanurira batangira gushaka uburyo bamuza ariko urumva Big Boss yafashwe mu ijoro ryo kuwa gatandatu apfa mu gitondo so narabyakiriye uko turabiba ngombwa ko nagombaga kubakoraho mwese nkababwira natangiye kubibamenyesha kugira ngo turebe uko tuzaza kumushyingura hari nawe uyu munsi twageze hano twaje kugira ngo tumuherekeze yep. Marakoze cyane.